guhoza agahinda nabo. Ngo uyu mudamu ngo akigera mu marembo ngo umuhanuzi aramwumva nyamara ntiyabona, aramubwira ngo niki cyatumye wiyoberanya. Ariko ajya kugenda umugabo aramubwira ngo pfunyika jyana utuntu uri bushukisha umuhanuzi, ngo narangiza ngo akubwire iby'uyu mwana, ngo akubwire iby'ubu burwayi. Ngo aramubaza ngo niki gitumye wiyoberanya uri umwamikazi, niki gituma uhindura imyambarire uri umwamikazi, niki gitumye uhindura imivugire uri umuririmbyi, niki gitumye uhindura style ngo nuko wagiye muri anniversaire. Garukiraho kugira ngo usingire iby'Imana nuko ugomba kugenda mu bushake bwayo. Ngo arangije aramubwira ngo Imana yo mu ijuru ibyo yavuze no kubikora izabikora, ntago izigera ibihindura. Uyu mugore ngo arangije abwira umuhanuzi ngo akira ibizimano cyangwa ibyo nakuzaniye. Umuhanuzi aramubwira ati wabizana utabizana bibona ko ntakibona, ntacyo biri mu marire muri uno mwanya, nawe ntacyo bikumarira. Ni nkaho yaramubwiye ati igihe mwabibwiriwe iyo muza gusenga niba bibayeho, cyangwa iyo muza guhindukira, kuko bari baragiye mu bibi barahindukira kandi bari mu mahirwe ya kabiri. Ngo uyu mugore ngo acike intege amaze kumva ko ubutumwa bw'Imana nta kintu na kimwe kiri buhindukireho. Ndagira ngo ubwire ngo aho wavuganiye n'Imana niho buri kimwe cyose kizingiye. Birashoboka ko umuhanuzi atagaruka ngo akubwire inkuru ihinduranyije cyangwa akubwire inkuru y'ubukuremo umutima, ariko bwira Imana kuko niyo yashobora. Ngo arangije amaze kubimubwira ngo uyu mugore asubira ngo agikandagira mu marembo ngo yumva itangazo ko umwana ageze iki apfuye. Ndagira ngo ubwire ngo iby'Imana yavuze no kubikora izabikora, yaba mu nzira imwe cyangwa ebyiri. Maze igenda ikubwira abantu ngo Imana nta ereri igira, Imana nijya yibeshya mu byo ikora. Garukira aho ngaho mukozi w'Imana, garukira aho ngaho wa muntu w'Imana we. Ushobora kuba utaranavuzweho nayo ariko urota, ushobora kuba utanarota ariko ubayeho. Witinda ku byo yakubwiye, tinda ku byo ukuntu uzitwara umaze kubona ibyo yakubwiye. Tinda ku bisubizo, utinda uburyo uzabyitwaramo, utinda uburyo uzabyakira. Pana gutinda ngo Imana yaravuze ngo izakora ibi ngibi iratinze kubikora. Ndagira ngo nkubwire ngo ishobora gutinda kubikora ukabona igihe kiratinze, ariko ntibizahera. Gusohora byo bizasohora, nubitegereza wihanganye. Birashoboka ko utanibuka ibyo mwavuganye, ahubwo icyizere ari uko izakugirira neza gusa. Uri muri nza nta handi hantu uhagaze, ariko ndakugira ngo nkubwire ngo amasezerano y'Imana aba ku rutonde. Niba Imana itaremera ko wimikwa wibyishoramo cyangwa ngo ubyifatire, tegereza igihe cy'Imana. Imana niyemera ko biba byose bizijyana, byose bizijyanamo, nta kintu na kimwe uzakenera, nta n'icyo uzasaba, nta bufasha bw'abantu, nta bufasha bw'umuntu. Ndagira ngo nkubwire ngo abantu umuntu yakuvaho ariko Imana ikagusigaraho, kandi Imana ntishobora kukurekura kuko yasezeranye ko izabana nawe mu bibi no mu byiza, no mu byo uzacamo byose izabana nawe, izaba mu ruhande rwa. Niki kiguteye ubwoba? Icyo ngusaba, subira aho wavuganye n'Imana. Reka dusengere muri iri jambo, wambara imbaraga, ntujye kuyibaza ibivuna umutima, ahubwo genda uyereke imirimo n'ibihari. Ese imirimo yawe ni iyihe muri ino minsi? Mbese urahera kuri ihe jambo? Urahera kuki? Reka dusenge Imana. Iri sengesho tugiye gusenga niri kuzanira ibyiringiro ku ijwi ry'ihumure. Uhumurike, usanike inkike zawe zose zasenyutse, zongere zisanike muri wowe. Imana ikwegeranye impande zose. Abantu bagushizeho, bakuvuyeho, ntibivuze ko amasezerano yagiye. Imana iracyari kumwe nawe. Uri kwibaza ngo azasohora ate? Abantu ntabahari. Nijya n'ubundi kubikora nibi babandi nibizacamo, humura. Reka dusengere muri iri jambo. Wowe uri hafi ndetse na kure, iri jambo riguhumurize, byongere rigusubize aho mwavuganiye na. Wijya mu masezerano ngo wumve ko birangiye cyangwa washubijwe nta kindi kintu ugomba gutekereza. Hoya, amasezerano barayasengera arabagarirwa. Amasezerano niyo yari murasenga. Reka dusenge Imana. Mana ishobora byose, Mana y'ibyiringiro, Mana nkomezi, Mana amaboko yawe twarayabonye Mwami, aza ku buzima bwacu, uturinda imvura n'imbeho, warambuye ikiganza. Ndakwinginze rero aha ntangiye ubutumwa
uhumurize buri wese wavuyemo umutima wo kwizera, buri wese wataye amahoro, buri wese wumva ko ibintu byacitse, umugarure mwami, umwegereze, umurundanye mwami. Ndakwinginze aho buri wese ari buterera amavi cyangwa akamanuka asenga, imbaraga zawe zururuke, wongere utwibutse iby'amasezerano, wongere utwibutse uko tugomba kwitwara, wongere utwibutse uko tugomba guhagarara imbere yawe mu izina ryawe ryera. Kurura abari hirya no hino mu bwenge, mu bitekerezo bagiye, imbaraga zawe zibazeho, wibutse iby'ineza yawe kuko uri Imana igira neza ndetse Imana ikomeye. Ngaho komeza ubane natwe, nkomezi zawe n'urukundo bidukikire kandi bitugote, ni mu izina rya Kristo nsabye nizeye, urakoze mubyeyi mwiza, amen. Mu ntambara z'urudaca araseruka kandi